Twavuye hano wa munsi, mpaguruka kugera muri goro, sibyo? Kandi sinzobabesha, nzobabwira amakuru yose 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 y'ukuri, kubera ko na hano nahavuye ntameze nabi. Siko bimeze se? Ntabwo nagiye ngo ngiye gushaka amafaranga cyangwa kubaho neza cyane de plus, no. Hari wambaje mu kanya ati: "Se kutasa n'uvuye hanze?" Tuziza bati: "Wewe ti ni ibibazo bya Kongo, twebwe kuba tugiye twiza tujya." Hari umuntu wosinzira iwabo ayahasha akabyibuhira cyane, ariko nzonabigisha n'ejo kubyibuha impamvu yayo ari bibi. Ahubwo mutashye, dutahe cyangwa se tuje hanze kuhareba, nitumara tugire gute? Tugaruke. Muza muja hanze musize akazu irundu n'akaduka hariya igahororo. Bizashoboka byose kandi Imana azabikora mu izina ryandi ya Yesu. Ndababwira impamvu eshatu gusa uyu munsi z'uru rugendo, nibwo rukuye muri amakuru yose. Nzoba narangije mpuriye hano nibabwiza binarangiye, sinayishobora. Iyo tuzana byibuza na bonke bayintangire, niwe uzuba kuvuga amakuru yose. Ararabashuje mu izina rya Yesu. Kanya mbonye yandikiye, abonye nyine yamuye ati: "Ndatangaye kubona ushitse muri Kenya." Abantu rero baza biriranwa iriya baje mu gitondo, zaraza umuntu ageze mu Buhindi, wazobyuka urageze muri Australia. Isi yaregeranye nyine kubera impamvu. Intego ya mbere, twaje kubaramutsa, kuramukanya bya bindi bya kinyamurenge de no kuramukanya mu rwego rwa Kristo, mu ijambo ry'Imana no mu buryo busanzwe. Tubazanye amakuru, tuganire, twumve ibihe bigeze, tubwire ibyasigaye biba hano byiza. Ndabona abantu benshi barahindutse nanabayobewe. Nuko ntatubabwire amakuru y'Abashinwa baririya ukuntu bahangayitse, n'abandi bene wacu nyine baririye ukuntu bakeneye gutaha ariko babuze inzira, ko abazungu babajanye ntibarabemerera. Muco babajaniye murakizi, inzoka ibabwira ejo. Murabakumbuye? Nawe murabakumbuye? Okay, nzababwira ejo muzorira. Hanyuma rero twosoma ijambo rigufi, nemesoma ijambo rigufi zo gusenga. Birashoboka kuko n'ibindi byashobotse. Uzi wewe uri wenyine, nubwo utarabitubwira ku buhamya, ariko wowe wenyine hari ibintu uzi byari byarananiranye, byari byaragoye, byashobotse, sibyo? Muri kino cyumweru n'ibindi waba utekereza, ugire kwizera, tuzabane mu mwanya umwe, mu mwuka umwe, bizakunda mu izina ryandi rya Yesu. Kubera iki ijambo ryambagurukije hano rikanyuruza indege? Ntabwo ari UN, nta nubwo ari dosiye ukomeza kubivuga, ni icyo Imana yari yaravuze, ni ijambo Imana yavuze gusa, niryo twakandagiyeho kugeza ku rwego riduhagurukije katugeza aho ryari ryarashatse n'ahandi n'ahandi. Rivuga ngo ibidashobokera abana b'abantu ku Mana bira gute? Birashoboka. Koza muri biganza atukuzwe. Nzobaza ingero z'abantu bamwe. Buriya twabanaga hano nta makuru nababwira menshi nari nzi nari mfite, noneho nzabibabwira. Kandi nzashaka kuvuga ikintu kivuge no mu izina, mvuge ubuhamya ikintu cyabaye kivuge no mu izina. Muri kangahe ngira ngo twe muri Harvest haruguru, murabyibuka benshi. Sinzi bakinyoni n'imico twari tu bari baraje, ariko bari bahari. Ariko icyo gihe twabanaga, twari kumwe, ba Muhirwe baragihari. Waje ba Muhirwe bakiba hano, wasanze aragiye. Okay, wasanze hano hari umunsi twiza gutarama hariya nyina ira groupe de prière na ba Muhirwe, ba Bonke bakazitunga barataranashaka nandi n'abandi, ngo tumare. Imana ivuga ijambo, amagambo abiri niyo nza ngenderaho, niyo nasize nababwiye. Sinzi ko muza murayibuka, uretse ko abantu nyine asigaye bibagirwa. Icya mbere atubwira ngo igihe kizogera nzoza nselectinga abantu bacira inzira, banyuze ahantu hatigeze habaho mu buzima busanzwe. Uwo munsi abari bahari, ngira ngo ko nta benshi ari basha, atukuzwe yari amaze kunezerwa, yavuze ijambo, aravuga ngo Imana yashatse gutwara umuntu hanze, ngo yomunyuza muri M-Pesa. Murabyibuka? Ndetse maze kurivugiza, ariko uwo munsi turamusengera. Imana atubwira ngo kubera iri jambo avuganye kwizera n'ubutwari, ngo ntakimaze ukwezi hano muri kino gihugu, ntiuzahinyuze, ahita yigendera. Icyo ni icya mbere. Icyo ushaka kuvuga ni iki? Ko Imana ishobora guca inzira aho zitari. Nicyo naje kubabwira. Ibintu uzi bitaza bikunda birashoboka. Ni ukuvuga ngo amena mu kwizera no mu bwenge, mu byo nabonye, ureke abantu ngo abandi, birashoboka ko Imana yopfundikira umuntu muri kino kinani, kino gikyarya, kino kibafure, sibyo, ikakubika muno bwacu, umuntu akacikorera, akagishyira wenda nko mu ndege, bwacu ukisanga ugeze Katari, cyangwa se wenda ugeze iriya za Yerusalemu. Birashoboka. Ibintu zananiranye ku Mana zo bikunda. Nje ndi umugabo wo kubihamya, narabibonye n'aya maso y'umubiri, ndetse n'amaso y'umwuka. Alo inzanibuka Imana ijambo yatubwiye mirongo muri 2001, nantwaye Ingabo Desire arabasuhuje nawe, yarambwiye ngo nzobasuhuze bwo mutaramubona, ariko yarambwiye ngo tuzogarukana nimba ishaka, ninsubira nzomugarura bidatinze. Iratubwira mu gihe kimwe twari muri 2001, tuba dusenga hari mugoroba, iratubwira ngo igihe kimwe ngo nzobanyuza imbere ya White House, muzoyigeraho. Yeme, muri 2001 hari umuntu watekereje ico kintu? White House n'iriya nzu Trump abamo. Nimutunga ibiganza nawe, Imana imwibuke mu izina ryanje. Titumusengeye siko guko. Kandi nawe azahura n'umukunga muri kino cyumweru, nubwo arimo kujubanganya abantu nyine nawe mu bundi buryo, ariko nawe azamakorweho. Ngira ngo ntimuzamubwira, nazo muzabijana kuri YouTube. Eh? Muzobijana, ntibazoguhamagara ukabisobanura. Ngize ngo ndavuga ari nk'aba bari ba hano, sibyo? Ariko ntashobora, twe tugira droit d'expression, tugira uburenganzira bwo kuvuga, kubera ko mu bimwe bigize Abanyamerika ni uburenganzira bwabo kuvuga ikintu ku bacumva. Kimuzabona se ko tuvuganira iri iwabo ariyo turi? None turashimana ko bizajya bikunda. Ngira gushize twarahageze twebwe, narahageze yanzu muzabona kiriya kizu kinini, nakigezeho. Kwanza sinarimo dayeresi kabiri, kubera gusa ijambo Imana yaragize gute, yaravuze muri 2001. Tweza muri biganza, atukuzwe. Ndashaka kubabwira utuntu tugufi duto ko ibintu bishoboka. Si ukubabwira ko nageze hariya, oya. Nasanze gutya narahagaze nkanifotoza, namasanga neza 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 ni kimwe neza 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 no ku Kivumu, cyangwa hariya mu Rurambo ko ba ni bande hariya bari batuye Gahoro, nta bitandukaniye ku Mana. Ku Mana ni kimwe neza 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 neza. Gusa twe twabitandukanyije kubera impamvu n'abazungu babikoze kubera inyungu zabo batugiraho, ariko nico kimwe. Pole sana ku bantu bagize ibyago, bari bihanganishije twese, umuryango muri rusange, ubwoko bwacu twagize ibibazo byinshi, murabizi. Ya tuzadukurikirana nyine rimwe na rimwe, mwebwe harimo mufite n'umwanya nyine wo kuassistinga abandi bagize ibyago. Twese turi bamwe. Mukomeze kare, mukomere. Ah, Makarika yaravuze ngo kuzogeza ku eh? Kandi iriya jambo yavuze ni ijambo ry'abakristo rivuga ngo icyo umuntu arimo agomba kugiharanira kugeza hehe. Njye sindi umunyapolitiki, ariko kandi kukuvuga ngo ibyo byavuzwe tukabisubiramwo ntacyo bizaba bitwaye. Kandi turamutse tuvuze nyine ibyabaye by'iwacu nabyo abantu bakabyandika nka politike, ibibazo byandike ko nta kundi twabigenza. Ntawe watinya kuvuga iwabo akibaho, ntibishoboka. Mukomere rero, mushikame. Ibihe turimo tunyuramo, Imana izagira ibitunyuzamo, izagira ibidukuramo buhoro buhoro. Yeremiya yaravuze ngo waradukomerekeje kandi uzagira gute? Uzatwomora. Buriya nta muntu yakomerekeje undi, ni ibihe, ni ibihe gusa bizonyine kuriya bizagira bigira kuriya. Kuriya nta muntu ubaho haba ibihe. Kandi iyo igihe kikuriho ugomba kubana nacyo kugeza ugize gute? Ugisohotsemo amahoro. So mukomere rero, mwihangane muri Kristo Yesu. Amen.